Krista, kuzwa abavandimwe, murabizi mwese ko ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi, sinodi mu rwego rwa Kiliziya iri kubera i Roma yongeye gusubukura imirimo yayo mu gice cyayo cya nyuma nyine kizafata imyanzuro. Twizera ko izatanga icyerekezo nyine gishya cya Kiliziya, ariko nko mu gice cya mbere n'iki nacyo cya kabiri nacyo kirimo ibibazo. Bazaniye ibyaha birindwi bishya. Iyo sinodi yasabiye imbabazi mu ntangiriro zayo kubera ko bisa nk'ibyateje ibibazo. Bamwe baravuga bati ese ibyo byaha birindwi bize gusimbura za ya mizi irindwi y'ibyaha twari tumenyereye. Ibyo byaha birindwi se bije gukuraho amategeko y'ibyaha bigendera ku mategeko y'Imana? Ibyo byaha birindwi uko turi kumva bigasa nk'ibyaha byo muri iyi si gusa. Ese nta kundi gutekereza ijuru ni ugutekereza gusa wenda gucumurira ibyaremwe? Noneho abandi rero bakavuga bati bigomba kuba ahubwo ari uburyo bwo kwinjira muri sinode, kiliziya yose ibanje gusaba imbabazi. Abandi bakavuga bati ese kiliziya nk'umuryango w'Imana ishobora kuba yose inyabyaha, cyangwa n'abana babo b'abanyabyaha ahubwo bamwe na bamwe bagomba gusabirwa imbabazi? Ese bose ibi byaha barabikora ku buryo bagomba kubibazwa? Muri kwibaza muti ariko se ngubwo harya ubundi ibyo byaha byo by'iyo sinodi ni ibihe? Harya ubundi ibyo tukaba dusanzwe tumenyereye nk'ingingo indwi nyine zijyana mu kwemera kwacu, nako tukaba dusanzwe tumenyereye wavuga uti ni imizi irindwi y'ibyaha, ubundi harya hari iyihe? Ku buryo nabibutsa iyo mizi kugira ngo dushobore kumva aho bisa nk'ibihura cyangwa bitandukaniye n'ibyaha birindwi bishya nabyo ngiye nyine kubabwira. Ubundi guhera ku bakurambere bo muri kiliziya bakurikije aho ibyaha dukora bikomoka, kuko ibyaha bigaragaza nyine iyo bisanzwe biri nko muri twebwe, bagenekereje imizi irindwi y'ibyaha umukristo agomba kwirinda, n'uwo bwose twese idufiteho uruhare. Umuzi wa mbere rero baravuga ati ni uburakari. Nimba nawe uburakari buganisha mu bintu bibi cyane bisaba no kuba byajya no kwica ndetse n'undi muntu. Irari rirenze yandi rishobora gutuma umuntu aba mu kintu cyo guharikira iby'abandi, noneho ku buryo ashobora gukora amabi menshi kubera nyine guharikira ibintu by'abandi. Umururumba, ibintu byo kudahaga, abantu bagahorana umururumba, byose akura yishyira, nabyo nyine bituma umuntu ahorana umutima mubi ntashobore kuba yahaga nyine. Hanyuma rero ubunebwe muribuka ko mutagatifu Benedikto yavuze ati ubunebwe ni wo muzi w'ibibi byose. Abantu b'abanebwe birirwa bicaye bagwa mu tuntu tw'utugambo, bakavuga mu burara, bakavuga mu cyukwirwa bateranya abantu bareba kanakari iki kanakagiye kanakakoze iki. Ibyo ngibyo ni byo biberamo, kandi bagashaka ibi gusa nyine kubera ko ubunebwe ntibukuraho ko ururimi rwo rukora. Ururimi rw'abanebwe rurakora cyane ndetse kurusha n'ibindi byose. Ukwikuza cyangwa ubwibone, wa muntu nyine wibona nta kemera ko ashobora kugira nabi, ntushobora kumukosora, ntushobora kugira gute, mbese ni ubwibone nyine. Undi muzi ni ubusambanyi mu mpande zose, atari ubusambanyi gusa wo guhuza imibiri, ahubwo noneho n'ubusambanyi mu mitekerereze, ubusambanyi mu myumvire, ubusambanyi mu byo kureba. Ibyo byose ni umuzi wa gatandatu w'ibyaha. Umuzi wa nyuma rero nk'uko abakurambere bacu babibonye muri kiliziya, umuzi wa nyuma bashyize baravuga bati ubugugu. Umuntu w'umunyabugugu ntafashe abandi, ntiyite ku bandi. Noneho ntibinagarukira aho ngaho ko umunyamugugu nyine ahorana n'umururumba. Ku buryo rero iyi mizi uko ari irindwi niyo abakurambere bacu bo muri kiliziya bavuze bati ibyaha byose dukora bishamikira kuri iyi mizi uko ari irindwi. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo byarakurikijwe, byarubahirijwe, byarigishijwe kugeza kuri uno munsi turimo tubivuga.
byaratunguranye yo muri kuno kwezi kwa cyenda kuri cumi n'umunani ubwo abakaridinali babiri batangazaga icyo bise ibyaha bishya bigomba gusabirwa imbabazi muri sinodi. Bamwe bavuga bati ese Mana yanjye bije gusimbira imizi y'ibyaha, ese iyo byaha bishya byo bishamikiye ku kuki ko biriya bya mbere byari bishamikiye ku mategeko y'Imana, ibyo bishamikiye kuki? Urabona umukaridinali nyine umwanditsi mukuru wa sinodi wa kardinali Mario Grech, noneho na kardinali mukuru uyoboye iyo sinodi yitwa Jean Claude Hollerich, nibo bavuze nyine ku mugaragaro ko sinodi igomba kuzatangiranwa no gusabira imbabazi, kiliziya yose igasaba imbabazi kubera ibyaha birindwi ngiye kubabwira mu kanya. Uwo muhango wagombaga kuba ku itariki ya mbere kandi warabaye. Hari ibyo nakurikiye, harimo imbyino zidasanzwe, uburyo abantu bari bicaye, ariko nyine haza kuboneka n'igihe abakaridinali, bamwe bakaridinali rwose bakora umutambagiro w'imbere, bagiye kuvuga bya byaha nyine birindwi, isi y'iki gihe cyangwa kiliziya igomba gusaba imbabazi izisaba iyi si. Niko sinavuga ko ari Imana yayisabaga, izisaba iyi si kubera nyine ibyaha tuyikoreramo. Mu by'ukuri ni ibyaha itamu Kinyarwanda igiye ngo ni ecologique, ibyaha bijyana n'ibyo dukorera muri iyi si. Lisite rero igiye ibyaha birindwi, harimo ibitungurana, hakabamo n'ibitera kwibaza, ariko ndabibabwira uko byanditse kugira ngo umukristo wese uri gusenga asaba no muri iyi sinode byose bizagende neza, kugira ngo asabire n'abo bari muri sinode kugira ngo bayoborwe na Roho w'Imana, aho kuyoborwa wenda n'imitekerereze y'iyi si yiganje cyane cyane muri iyi si. Ibyo byaha rero uko ari birindwi, icya mbere ngo ni icyaha kibangamira amahoro. Mwibutse ko ari ibyaha byakozwe na Kiliziya, ibyaha byakozwe na Kiliziya, akaba ariyo mpamvu abana ba Kiliziya bagomba gusaba imbabazi Kiliziya nyine kubera ibyaha Kiliziya yakoze, biraza kubafasha kurushaho gutekereza. Icyaha cya mbere ni icyaha kibangamira amahoro. Ibyo wavuga uti ese Mana yanjye Kiliziya niyo ibangamira amahoro muri iyi si nka Kiliziya. Icyaha cya kabiri ni icyaha kibangamira ibiremwa, kikabangamira n'abasangwabutaka, kikabangamira n'impunzi. Ni icyaha cya kabiri, icyaha kibangamira iyi si nyine la creation, ibyaremwe, kikabangamira abasangwabutaka, kikabangamira n'impunzi. Murabizi namwe nyine ko muri kino gihe inkuru igezweho ni ekoloji, ibivugwa cyane cyane muri iyi si, muri kwa mugore Greta Thunberg na kurya mwana wakwiriye isi yose agenda avuga ati rwose nyabu ni isi murayiroze, isi muyimereye nabi, nuko namutwara mu manama yose yawe. Ni ibyo basubiramo byose ni ukuvuga ngo isi mwuka mubi ikomoka mu byo abantu bakora irimbi iyi si, noneho ugasanga nyine kibaye inyigisho igezweho. Abasangwabutaka kino gihe nabyo ni inyigisho igezweho kuvuga ngo abantu batwaye ubutaka bwabo, abantu bici barindagirije imico yabo, abantu bakwiye ku ndimi zabo no ku mikorere yabo. Noneho iyo uvuze abasangwabutaka rero cyane mu by'ukuri uba uri kuvuga uti aba bantu bakwiriye isi, ni ukuvuga abazungu bafite ikibazo cyane cyane nabo bazanye ivanjiri bagatuma abantu bata amadini yabo gihanga. Umva ntabwo biganisha. Icyaha rero kibangamira impunzi n'abimukira nacyo kibaye icyaha cya kino gihe, kuko murabona nyine dufate nk'Abanyafurika benshi bambuka nyanja y'umutuku bajya gupfira muri iyo nyanja, abandi bakagira i Burayi baramaze kurangiza imitungo yabo adashobora no gusubira iwabo ari aho ngaho nyine uko ategereje paradizo adashobora kubona. Kandi nyamara muri za gihumbi kimwe magana cyenda na igihe Abanyaburayi benshi bimukiraga muri Amerika, Abataliyani, Abaspanyoli, Abakina baki bose badagiye cyane cyane bajya muri Amerika no muri za Burezili no muri za Argentina, icyo gihe ikintu
abagenga b'isi b'icyo gihe bakoze icyitwa plan Marshall, dushyiraho gahunda aho kugira ngo abantu bagumye guhunga bajya mu bihugu byo muri Amerika na hehe, reka ahubwo dukore ku buryo baguma iwabo, tubakorere imishinga ituma baguma iwabo, ubundi aho bari tubatoze kugira na demokarasi. Kuvuga ngo Abanyafurika bahunga bava muri Afurika kenshi bajya muri ibyo bihugu by'amahanga, ntabwo ari wa muhinzi, ntabwo ari wa muturage, ni wa wundi wize udashobora kuvuga icyo agomba kuvuga aho ari, ni wa wundi ushobora kubona akazi akabona kadahuye n'ibyo yigiye, ni wa wundi wabwira bati nugera i Burayi akazi uzakabona, nutwo afite akatugurisha twose yagerayo akarindagira. Habonetse rero uburyo Papa Yohani Paul wa gatatu yakunda kuvuga ati, aho kugira ngo mugumye kuvanga impunzi, ahubwo nimurebe ukuntu mwabafashiriza iwabo, mubigire imishinga, maze batere imbere bari iwabo. Igitekerezo cya Papa Yohani Paul wa kabiri leta ya cumi na gatanu cyari icyo ngicyo, aho kuvanga abantu ntibahungire, bati oya, mutegure uburyo bwiza kw'abantu baguma iwabo. Icyo cyaha rero cya kabiri urumva ko gikomeye, ni icyaha kigirirwa ibyaremwe, kikagirirwa abasangwabutaka, kikagirirwa n'abimukira. Icyaha cya gatatu ni icyaha cyo guhohotera. Icyaha cyo guhohotera, nuko byanditse. Péché d'abus. Icyaha cyo guhohotera, ubwo ni uguhohotera abana, ubwo ni uguhohotera bande se bandi, simbiza ko urumva ko icyaha cyo guhohotera ku buryo bwinshi. Kubuza umuntu uburenganzira, kubuza umuntu kuvuga, kubuza umuntu kubaho, guhohotera abana, yego, byose ni uguhohotera. Kudahemba umukozi, byose ni uguhohotera. Icyaha cya kane ngo ni icyaha kibangamira abagore, kikabangamira imiryango, kikabangamira n'urubyiruko. Icyaha kibangamira abagore. Mbibutse ko ari ibyaha byakozwe na Kiliziya. Icyaha kibangamira abagore, kikabangamira umuryango, kikabangamira n'urubyiruko. Ushobora kuvuga uti ese Kiliziya niyo yabangamiye abagore, kandi uburenganzira bwinshi bw'abagore bwaragezweho nyine kubera ivanjiri, kubera Kiliziya? Umuryango se? Kiliziya niyo yabangamiye umuryango se? Kandi umuryango nyine ahubwo ariko twagiye tuwuha n'isura yawo, urubyiruko. Duhere wenda ku byavu Yohani Pawulo wa kabiri akora ibiterane by'urubyiruko ku isi bya GMG, ariko no ku guhana iryo shyaka k'urubyiruko ari Kiliziya ya none, ntabwo ari Kiliziya y'ejo gusa, kuko n'uyu munsi umwanya urubyiruko rwa ufite. Icyo rero ni icyaha gikomeye, icyaha kibangamira abagore, kikabangamira umuryango, kikanabangamira n'urubyiruko. Icyaha kindi gikurikiraho ngo ni icyaha cyo gukoresha amahame y'ukwemera nk'ibuye ujugunya ku bandi. Icyaha cyo gukoresha amahame y'ukwemera nk'ibuye utera abandi. Icyaha cyo gukoresha amahame y'ukwemera mbese nk'intwaro ukoresha. Ahangaha wenda ndavuga ibyo ntekereza, wenda byakumvikana, ubundi nuvuga uti ukwemera kwacu ni uku, ku bijyana tubwiye ingero, ku bijyana no guhabwa amahame, ugomba guhabwa amasakaramentu naba, ibingibi by'abatinganyi, icyo Kiliziya n'ivanjiri bivugaho, ibindi se umuntu yavuga ni ibihe, wenda ibijyana no kubaha Imana, ibyaha by'ukuri, noneho ukaba ushobora gukoresha ibyo uvuga uti nyabune, izi nyigisho izi ni ziratannye, izi ni zirayobye, izi ni zirayobye, kuko ukayihera ku kwemera dusanganywe, ukavuga uti ntabwo amadini yose yaba agana ku Mana, uko bivuze gutyo aganisha ku Mana ko, kuko wemeye ibyo aba ari kuvuga ngo n'aya madini yatanga ibitambo by'abantu nabyo ndabyemeye, n'aya madini yari afite indaya ntagatifu nabyo ndabyemeye. Urumva hari ibintu udashobora kwemera kubera ko ngo uko biri mu idini cyangwa ririya. Ugomba rero kuzamuka uvuga uti idini riganisha ku Mana ni iry'Imana yigaragaje, urumva ngo Imana yohereje umwana wayo aza gutangiza ubukristu, noneho akatwereka ko ari we nzira, ukuri n'ubugingo, nta dini rindi ribivuga. Nanuka ushobora kuvuga uti abashinze andi madini yose barapfuye barahamba, ariko noneho Kristo yazutse mu bapfuye ni muzima.
urumva rero ntiwagera ibyo ni ukuvuga ngo uvuze iyo doctrine uvuga ngo le péché de la doctrine utilisé comme des pierres à jeter, ni ukuvuga ngo icyaha cyo gukoresha amahame y'ukwemera cyo gukoresha ibyo twemera nk'ibuye utera abandi. Kugendera kuri Bibiliya ushobora kubikoresha ukavuga uti nyabune ibi n'ibi biratannye, ubwo naho ukoze icyaha gikomeye cyane cya sinodi. Icyaha kibangamira ubukene, ntabwo ari abakene. Péché contre la pauvreté, icyaha kibangamira ubukene. Aha nawe ushobora kwibaza, none se icyaha ni ukugira icyo utunga ni ugukira? Icyaha se ni ukutaba umukene? Mbese harimo ibintu bisa nk'ibyatera kwibaza. Icyaha kibangamira ubukene, icyaha kibangamira ubukene, ubwo uba uzabisobanura gute? Sinzi, tuzareba ibisobanuro bazatanga nyuma. Icya nyuma rero nacyo gitunguranye cyane gitangaje, ni icyaha kibangamira sinodi. Icyaha kibangamira sinode, ngo bagabo bagashyiraho agakoni bati kutamenya gutega amatwi, kutamenya kubana n'abandi, noneho no kudakora ku buryo abantu bose binjira muri iyo sinode. Ngo icyaha kibangamira sinode nicyo ngicyo, kudatega amatwi, kuba ushobora wenda kugira ikintu yivugaho ugaragaza ko wenda hari ibitagenda, icyo nacyo ngo ni icyaha gikomeye kiri muri bya byaha birindwi nyine bishya Kiliziya yasabiye imbabazi ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa cumi, bibutse ko hari ku munsi mukuru mwiza wa Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu. Ibi byaha rero maze kubabwira uko ari birindwi, bikaba byaratangajwe nyine mu muhimbazo wo gusaba imbabazi. Imbabazi watangiye nyine sinode wo gusaba imbabazi, ariko igishimishije bikaba atari ugusaba imbabazi kugira ngo duhabwe absolution, kuko wavuga uti nta penitensi yabaye, wari umuhimbazo nyine wo kujya aho nyine abantu bose bakoranye bakora umutambagiro bajya kuvuga nyine ibyo byaha. Ariko urumva nyine ko harimo bitunguranye cyane, nk'icyaha kibangamira ubukene n'icyaha kibangamira sinode. Umenya harimo ikibazo. Uwo mutambagiro warangiye, bakaba bongera kutwibutsa ko gahunda ya sinode ari ukugira ngo Kiliziya igendere hamwe, kandi ko abagendera hamwe bagomba kureba ukuntu babanza kwiyunga. Uwo muhimbazo rero wari ugamije kugira ngo abantu babanze kwiyunga mbere yo kwinjira muri iyo sinodi. Hanyuma rero ikindi kintu cyagaragaye muri uwo muhango wo gutangiza iyi sinode ni uko nyine habanje kubaho abantu batatu basaba imbabazi, nako bavuga ubuhamya batatu bavuga ubuhamya bw'ibyaha nyine bakorewe muri biriya birindwi bishya. Uwa mbere nyine wavuze ni uwakorewe icyaha cyo guhohoterwa, uwa kabiri ni uwakorewe icyaha cy'intambara, ibyaha by'intambara, uwa gatatu ngira ngo agomba kuba ari nka uriya nyine uriya waciye mu bibazo by'ubuhunzi, ibyo yahuriyemo nabyo muri iyo nzira y'ubuhunzi. Ubu buhamya rero ngira ngo wowe bwari bwiza, kuko iyo ari ubuhamya nyine umuntu avuga nyine ibyamubayeho, ariko bwabaye mbere yo kuvuga nyine ibi byaha muri rusange, kugira ngo ibyo byaha nibijya kuvugwa nyine rubanda rube rwamaze kubona ko hariho atari n'amagambo gusa, ahubwo hariho n'aba victime nyine, harimo n'abagaragaza nyine ko ibyo byaha koko bigomba gusa Kiliziya yakoze igomba kubisabira imbabazi. Rero Mutese urabivugaho iki? Nagerageje gusoma ibyo abantu benshi bagenda babivugaho. Icya mbere ngiye ngomba kubivugaho ni uko tugomba kugumya gusenga
mbibutsa ko Kiliziya ntiyigeze yivugurura na rimwe ihereye hejuru, ntabwo yigeze yivugurura na rimwe ihereye hejuru. Mutagatifu Padiri Pio nakunda kuvuga ngo Kiliziya yivugurura ihereye mu kwakira ingabire hawe n'Imana, ntabwo ari uguhurira mu nama abantu bakicara bakajya impaka, ari byo bivugurura Kiliziya. Kiliziya ivugururwa. Yezu niwe utubwira ngo ikintu cya mbere amaze kubona abantu bashwiragiye ngo bamaze intama zitagira umushumba, yarabwiye ati nimusabe nyiri imyaka yohereze abasaruzi mu murima we, ngo mufate umwanya wo kubanza wo gusenga. Abantu nibasenga bagasoma n'ijambo ry'Imana bizaba byoroshye kumenya iyo bajya kuruta kugendera ku mitekerereze y'iki gihe, cyo bita les idéologies du moment, imitekerereze y'iki gihe. Ibintu biba biri kuri mode, nyine ara mode. Abantu bagendeye ku bintu biri kuri mode birangirana na mode bigahirima. Niyo mpamvu muzajya mubona ko mu mateka y'isi no mu mateka ya Kiliziya hari indirimbo zidasaza, indirimbo bita classique ntizisaza. Hazi za mode zose zigashyuha bigagurumana bihete bigakurikira bikazima, bajye kubona ukabona za ndirimbo classique zigumyeho kubera ko zitagendera ku marangamutima, ahubwo zigera ahantu zigahinduka ubuzima bw'abantu. Ikintu cya mbere tugomba gukora duhamagariye twebwe bakristo bavandimwe ni ugusenga cyane. Hari ibihe byagiyeho by'amateka ya Kiliziya, abantu bakajya mu byo kurwanira ubutegetsi, mu by'ubuyobozi, mu by'ibyubahiro n'ibiki n'ibiki, hakaboneka abakristo bivugira ishapule gusa, bahurira mu muryango wabo bagasenga, abashoboye bakajya mu misa. Habayeho n'igihe yemwe abantu babwiraga bati n'iyo misa ntimuyijyemo, cyane cyane mu gihe cya hari haba macakubiri bagize imbaraga nyinshi cyane, nk'igihe cy'abitwa Bariyusi Arianisime. Arianisime cyari ikintu cyabayeho giteye ubwoba, ku buryo n'abasenyeri bahindukaga bakava muri kiliziya y'ukuri bakajya muri iyo ngirwadini twaga Arianisime, ku buryo byagize bishyikirwa ndetse n'abami. Avuga ati noneho kugira ngo wenda bigumye kuba ikibazo mureke, kuko abami kiba kishishikaje no kuvuga ngo umutekano w'igihugu umereye nabi, noneho bashyigikira ibyoroshye. Nibwo muzumva abatagatifu bitwa ba mutagatifu Atanazi wahunze inshuro zirenga eshanu, nibwo muzumva n'abagiye gupfira mu buhungiro kubera ko bari bakomeye ku kwemera k'ukuri, noneho abandi benshi batani. Muri icyo gihe rero imbaraga za Kiliziya ntabwo zabaye abari mu buyobozi hejuru, kubera ko hafi ya bose bari batani, ahubwo imbaraga za Kiliziya zabaye barya abakristo bagumye gusenga bashishikaye, bakomera ku isengesho, bakomera ku ijambo ry'Imana, bakomera ku bikorwa by'urukundo hagati yabo, noneho barikomereza nyine, bakomeza urugendo rwabo. Hari ibihe bindi byabayeho mu binyejana bya 11, 12, naho hari akavuyo n'akajagari gateye ubwoba muri Kiliziya. Hari amazina bakoresha y'ibyo bihe, kumva ari amazina arimo nateye isoni, kubera nyine ko hari nk'ibintu biteye isoni biba biri n'umuyobozi bwa Kiliziya. Noneho Roho Mutagatifu ikintu yakoze ni ukubyutsa imiryango ikomeye y'abihaye Imana bagomba kwigisha ku bundi buryo. Icyo gihe nibwo Abafaransisikani babyutse, nibwo Abadominikani bavutse, nibwo za Karumeli zivuguruye. Nyuma y'aho ngaho haza abakurikira Agusti naho baravuka, Les Augustiniens. Noneho bagahinduka imiryango yambaza ingoma y'Imana. Wavuga uti ari abarayiki? Nyuma baje kubamo abapadiri n'ibiki, ariko bari abarayiki. Baravuga bati twe tugiye kwambaza ingoma y'Imana, bajya kwigisha mu giturage. Abitwa abakatari bari barasaze, baratwaye abantu benshi, barubijwa n'abaki. Noneho abo bose abakristu, mu gihe iyo hejuru babaga bari mu bibazo byabo, abakristu bakomeye mu kwemera, abari rero nabo baza kubyutsa Kiliziya. Abo banavugaga bari abarayiki, ni ukuvuga ba Francisco Assisi n'abandi, mu myaka mike bakurikiwe n'urubyiruko rwinshi cyane. Ahubwo Kiliziya ikintu yakoze ni ikihe? Ni ukuvuga ati bariya abantu muribuka Papa Innocent wa gatatu, Innocent wa gatatu wari ukomeye cyane mu guhana
abatari mu murongo yashakaga, harimo n'abatwikaga rwose. Noneho mu gihe yagomba kubana Mutagatifu Francisco wa Assisi, abakaridinali baramwirukana n'abafure bavuga ngo baranuka bambaye nabi. Muri iryo joro uwo mupapa, nubwo atari urugero rw'abapapa b'abatagatifu, ariko kubera ko yari ku ntebe ya Petero, yarose Francisco ari kubyutsa kiliziya, ari kubyutsa kiliziya, abatuma hati mubwira rya bafurere bazi. Nuko yabemereye kugumya gukora mu magambo nta n'inyandiko, avuga ati mukomeze mubyutse kiliziya. Ubwo hejuru iyo ngiyo wari ibereye muri divayi no mu bindi bisindisha by'amoko anyuranye, ariko Imana ibyutsa ingabire idasanzwe muri abo bato bato muri kiliziya. Mu binyejana bya 16 naho byagenze bityo, nibwo havutse ikindi cya spiritualite gikomeye. Niho dusanga abandi batagatifu bandi bakomeye bagiye babyutsa icyo kintu cyo gusenga, cyo gukomera kuyoboka Imana. Mukomeje rero mwagira mu binyejana bya 18, igihe cy'amarevolisiyo y'Abafaransa, mu binyejana bya 19, icyo gihe noneho abihaye Imana benshi bashwiragiye, abandi bishwe, abandi bagize gute, ariko ubukristo bukomeza muri abo baciye bugufi, banafashwa kenshi n'abapadiri baciye bugufi nka Mutagatifu Ange Maria Vianney, padiri mukuru w'ERC. Ibyo byose biri kubereka nyine uburyo hari imbaraga abakristo dufite tudakoresha, kandi nyamara igihe kiba kizwi kwavuga ati noneho dusenge cyane kugira ngo Imana ibyutse ingabire nshya muri kiliziya yo mu gihe cyacu. Padiri Pio na bariya ba Mutagatifu Faustina bo mu kinyejana gishize bagiye bavukana bo mu gihe hariho ibibazo by'uko abantu bari gutekereza ko ukwemera Imana ntacyo bikimaze, ko siyansi ifite ibisubizo ku bintu byose. Noneho hakavuka abantu b'abamistiki, uko Padiri Pio impano yari afite, ba Mutagatifu Faustina impano bari bafite, byagaragaje ko tudafite ukwemera ntaho ibintu byaganisha. Noneho murabona icyo byaje gutanga, nuko na siyansi yaje kubona ko ifite ahantu igarukira, ko ibyo itanga ni ibitekerezo ariko ntabwo ifite umuti nyakuri ibibazo byose by'abantu. Murabyibuka rero mu binyejana byacu, ibibazo turi kurwana nabyo nk'abemera ntabwo byanze bikunze ari ibingibi by'ibyaha birindwi maze kubabwira. Ndizera ko ntari kuvuga mu byaha cyo kubangamira sinode. Ibibazo iki gihe isi ifite n'ibibazo kiliziya ifite, icya mbere gikomeye ni ugusuzugura amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana abantu bakayatera ishoti ku mugaragaro, bakayabangamira bifatika. Noneho ukavuga uti muri ibi byaha birindwi ikitwibutsa amategeko y'Imana nibura uko ari 12. Ese ibyaha bikorerwa abantu mbere na mbere ko bikorerwa Imana? Ibyaha bikorerwa isi se cyangwa ko bikorerwa Imana? Bavuga ngo aho ngaho naho ni ukureba nyine, kuko ibyaha turi kuvuga aha ngaha ni ibyaha abantu bakorera iyi si nyine gusa n'abayituye, nta kureba ku Mana hejuru rurema. Icyo rero ni ikintu cya mbere gikomeye, ni ukuvuga ngo muri iyi si turimo ya none harimo urugamba rukomeye rwo amategeko y'Imana agasurwa ku mugaragaro, kandi twagumya tukikomereza nk'aho nta kibazo. Ikindi cya kabiri turwana nacyo ni ubujiji mu by'Imana, ubujiji mu by'Imana. N'abatekereza ko bazi Imana cyangwa se ko bavuga Bibiliya, hari abayitwara uko bashaka bakabisobanura uko bishakiye, ku buryo hari ubujiji bwinshi cyane mu by'Imana. Hagombye kuboneka amagambo meza avuga ati nimugende mwigisha amahanga yose. Abantu ntibagende bigisha amahanga yose, tureke byo kubeshya abantu ngo amadini yose arangana cyangwa kwita ku byaremwe ekoloji. Oya, turebe ko umuryango uri gusenyuka, umuryango uri gusenyuka kubera ko abantu batakimenya gusobanukirwa n'iby'Imana. Wa muhanuzi wavugaga nyine Imana imubwira iti umuryango wanjye uri gusenyuka kubera kutamenya, abantu bashize kubera ubushiji, kubera kutamenya. Icyo ni ikintu cya kabiri cy'indwara dufite muri kino gihe. Cya gatatu rero dufite muri iki gihe
ni igitugu cy'ibitekerezo bigezweho, igitugu cy'ibitekerezo bigezweho. Bimeze bite rero? Ni ukuvuga ngo urahamagarirwa kwemera ibintu bya ekoloji, urahamagarirwa kwemera ibyo bintu by'ubutinganyi, urahamagarirwa kwemera ibyo bintu byo kumva ko aho gutekereza uko abantu bagomba kubaho, ko bagomba guhunga kandi bakaba bagomba gupfa, ibintu ni uko bimeze nyine. Ikindi rero ni ibingibi turi kubona bisa nk'ibituguranye nabyo nyine, ubukene ugahera mu magambo gusa, mu gihe abakize bari kurushaho gukira, abandi bari gutindahara ku mugaragaro. Ibyo ni byo byaha mbona ahubwo twagombye gushishikarira iki kintu cyo kuvuga ngo hari uburyo hari uragowe nutavuga ibihuye n'ibyo isi iri kuvuga, nutavuga ibihuye n'ibyo mu binyamakuru bimenyereye bivugwa, nudasubira mu magambo abandi bari kuvuga abo ngabo bakomeye. Murabyibuka ibya corona virusi ukuntu byagenze n'aho byageze, nugasanga hari ibihugu bisa nk'ibivuga ariko ibintu ntabwo bitureba cyane. Iyo abaperezida babo baticwaga, bagiraga ukuntu babahatira kubyinjiramo nabo ngo bagendere ku murongo umwe n'abandi, hakaboneka n'abandi babigiramo umurava ukabije, ku buryo naho abaturage bazicwa n'inzara cyangwa n'ibiboko aho kugira ngo numva rero hari kugendera n'ibihe bigezweho bituma bihinduka igitugu kindi tugomba kurwanya muri kino gihe, kuko umukristo asabwa gutekereza, agasaba kugendera mu nzira y'ivanjiri, ibidahuye n'ivanjiri ibindi byose aba ari igitugu nyine cy'iki gihe. Ikindi rero mbona gikomeye ni uko abantu ntabwo baki urukundo rwarayoyotse, urukundo rwarayoyotse, abantu bihambiriye cyane ku bintu, ku kwikunda, ku buryo urukundo rugera rutyo rugashira rwose. Ibyo gushaka abantu ntibagishakanira kubera ko bakundana, ahubwo baravuga ati uriya muntu azanye ibiki se mu rugo rwanjye kugira ngo mwakire, n'umukobwa nawe bikaba ibyo ngibyo. Urwo rukundo rwayoyotse mu bantu rusigaye rugera ahantu n'abavandimwe bangana bapfuye utuntu tw'amafuti, noneho ukabona nyine ukwikunda kukaba kwarabaye kwinshi cyane, ubucabiranya bukiyongera. Ubucabiranya umuntu araguhemukira kuti ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka ko buri rero twahawe atari buriya, bigenze bite kugira ngo umuntu ahemuke kubera inyungu z'amafuti? Turabafite benshi, wenda gira atya kohereza nk'udufaranga mukuru we cyangwa murumuna we bajya kubona ukumva ngo twararigise. Byagenze bite? Uvuga ngo noneho hari icyo kintu cy'umururumba kirenze, ku buryo ntabwo umuntu akigira isoni zo guhinduka nk'umusabirizi, ntabwo umuntu akigira isoni zo gutwara iby'abandi kandi akumva nta kibazo afite. Umva hari habayeho igihe hakaba nkana bwa tuba ari abantu ni abahemu, ukumva biteye ikimwaro kwitwa umuhemu. Kino gihe rwose umuntu arahemuka, guhitamo karavati n'ikoti akajya mu nzira, kubona nta kintu mutwaye rwose, kuba yarahemutse, kuba yaragambaniye abandi, kuba yaragize nabi, ukabona nta kintu mutwaye. Icyo nacyo rero ni ikintu ahubwo mbona twagombye kuvuga tuti nyabune abantu nibagarukire umuco w'abantu, umururumba uranga ukaba mwinshi, ku buryo bigera gutya bikarenga ahubwo imikorere n'ubuzima bwa buri wese. Icyo nyuma rero navuga mu bijyana n'ibindi bibangamiye mu by'ukuri iyi si ya none bitubuza kurushaho kubaho, ni ukutamenya iyo tugana. Abantu bariho ntabwo bagitekereza ko nyuma y'ubuzima hari ubuzima bw'iteka, ntabwo bagitekereza ko nyuma y'urupfu hari ibihano cyangwa se hakaba ibyishimo. Inyigisho zivuga umuriro utazima ntabwo zikibaho, izivuga purigatori ntizikibaho, izivuga ijuru ntizikibaho, byose ni ibintu byo muri iyi si gusa. La prosperite ibintu byo muri iyi si, ndatinya ko ariwo mutego turi kugwamo nka kiliziya, ku buryo wumva ugomba gusubira mu mvugo irangaza abantu. By'ukuri ni ukurangaza abantu aho kuvuga imvugo ivuga iti nyamara mwitonde, dore abantu muri kwenda mugana mu cyorezo, muri kwenda mugana mu nyenga, muri kugenda mwiganisha mu muriro utazima.
ibyo ngira ngo nibyo kiliziya ihamagare, kuko muri mu wa kiliziya wa mbere kandi n'ahari nawo wonyine ni ugutegurira abantu kujya mu ngoma y'ijuru. Muri mu wa kiliziya ni ugutegurira abantu kujya mu ngoma y'ijuru. Iyo rero tugumanye imvugo y'abatuye isi, tuba twamaze gutandukira inshingano y'ibanze ya kiliziya. Neza aratubwira ati ndagiye ngiye kubategurira ibyicaro, mugende mwigisha amahanga yose mubabatize, kuko amaherezo mugomba kubana nanjye. Iyo rero uwo murimo utagikorwa, haba harimo ikibazo rero gikomeye, ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo tugarukire amahame ya kiliziya, tugarukire inyigisho za kiliziya, tugarukire ijambo ry'Imana, noneho niturisoma tukarizirikana, tuzamenya icyo tugomba gukora n'icyo tugomba gusabira. Kuba rero muri iyi si umuntu adafite icyerekezo nicyo kibazo gituma abatiyahuye bahinduka rwose ibirara cyangwa ibirara, bakaba basoma, bakaba abacangacanzi, bakaba bahemu ku mugaragaro, kubera ko ntatekereza ko ibyo ngibyo ari gukora. Nubwo ubutabera bwo muri iyi si butambona, ariko ubutabera bw'Imana buriho. Turi rero mu kwezi kwa Rozari. Muri uku kwezi kwa Rozari ndagira ngo twisenye umubyeyi Bikira Mariya kurushaho, adufashe kubaho turangamiye ijuru, dufashe n'abandi kutarangara no kutarangazwa n'inyigisho z'iki gihe. Noneho urukundo ari rwo ruturanga rwa kivandimwe, twifuza ko buri wese muri twe twazahurira imbere y'Imana tuyishimira, tuyisenga, tuyisingiza. Tuvugiye n'umubyeyi Bikira Mariya rero ushobora byose, nabaha umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.